Ingingo z'ingenzi z'amakuru tubafitiye muri iki gitondo: imvugo yuzuye urwango ikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga yateye abaturage bo muri Kongo kwibasira abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri icyo gihugu. Twari muri hoteli, duca mu madirisha, twebwe turakira. Mugenzi wacu baramufata, baramutwika. Bari bafite imipanga, bari bafite amabuye, baramutemagura, baramutwika. Moyizi Byiringiro ni umwe mu baturage bari Kalima aho batwikiye Umunyekongo wo mu bwoko bw'Abanyamulenge. Naho mu Rwanda, iki gitondo baratangira inama mpuzamahanga ya CHOGM ihuza ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza. Uyu munsi kandi isi irizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe impunzi. Ni mu kanya, ntimujye kure. Amakuru yo mu karere tuyahere mu Rwanda. Uyu munsi hatangira inama mpuzamahanga ihuriyemo ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza, CHOGM. Abahagarariye ibihugu 54 barahurira muri iyi nama yari imaze gusubikwa inshuro ebyiri zose kubera ikiza cya COVID-19. Imirimo ibanziriza ifungurwa ry'inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma iteganyijwe tariki ya 24 z'uku kwezi iratangira uyu munsi mu nama ihuza inzego zitandukanye z'abayitabiriye. Iyi nkuru turaza kuyibagezaho ku buryo burambuye mu makuru yacu ataha. Tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho imvugo yuzuye urwango n'amacakubiri imaze igihe igaragara ku mbuga nkoranyambaga, bamwe mu baturage bakangurira abandi kugirira nabi abo bita Abanyarwanda. Iyo mvugo rero yatangiye kugira ingaruka ku Banyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, barimo Abanyamulenge n'Abanyamasisi. Iyo mvugo yiyongereye kuva aho inyeshyamba za M23 zigaruriye umujyi wa Bunagana mu burasirazuba bwa Kongo. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo niwe utugezaho iyi nkuru. Uko iyi ntambara mu burasirazuba bwa Kongo ikaza umurego, niko ubutumwa butandukanye bwuzuye amagambo y'urwango n'amacakubiri bukomeje kugaragara ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo butumwa bukangurira abaturage b'Abanyekongo kwica no kwirukana Abanyarwanda bari muri icyo gihugu, abandi bagakangurira imbaga nyamwinshi gukora imyigaragambyo yo gushyigikira ingabo z'icyo gihugu zihanganye na M23. Bumwe muri ubwo butumwa bwatangiye kugira n'ingaruka mbi kuri bamwe mu baturage b'Abakongomani bavuga Ikinyarwanda. Mu ijoro ryakeye, ahitwa Kalima, mu birometero birenga 100 n'umujyi wa Kindu, abacuruzi b'Abanyamurenge bibasiwe n'abantu bari mu myigaragambyo, bica umuntu umwe, abandi bakwirakwira imishwaro, nk'uko bitangazwa na Moise Byiringiro, umwe mu baturage bari Kalima. Habaye ejo amasaha ya saa 9, bakora manifestation. Abantu bayitangiye ni abapolisi, batega marche, basaziriza abantu ngo banze ngo Banyarwanda, ngo banze ngo Banyamurenge. Bafata mugenzi wacu, twari muri hoteli, duca mu madirisha, twebwe turakira. Mugenzi wacu baramufata, baramutwika. Bari bafite imipanga, bari bafite amabuye, baramutemagura, baramutwika. Hanyuma twebwe twari twahunze, turiruka. Icyadutangaje ni uko polisi yari iri aho irebera. Byiringiro Moyize akomeza kuvuga yuko kubera uyu mwuka mubi wo kwanga Abakongomani bavuga Ikinyarwanda, hari hashize icyumweru abaturage batuye Kalima banze kugura inka zabo bacuruzi, ngo zirimo uburozi bwo kwica Abakongomani. Ariko habaye ikibazo muri iki cyumweru, baravuga ngo izi nka ngo turi kuza ngo zirimo ngo iparizo, ngo twazishyizemo isumu. Habaye ejo mu gitondo, nako hirya y'ejo, babicisha kuri radiyo ya Kalima ngo ntibashaka inka z'Abanyarwanda muri bo Banyamurenge, ngo zirimo isumu. Kugeza ubwo babitangaje kuri radiyo ngo inka zisubireyo, turazanga. Hanyuma nibo baje gukora iyo manifestation, ariko batangiriye kuko bavuga ngo izi nka tubatuzana muri no kubica. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'intara y'Amanyema kuri ibi bibazo by'aba baturage bari guhohoterwa mu ntara bashinzwe, ntibyadukundira. Ariko Azarias Ruberwa, wahoze ari visi perezida wa Kongo, watabarije abo baturage bari Manema, yabwiye Ijwi ry'Amerika mu magambo make ko umuyobozi w'intara y'Amanyema yamubwiye ko hapfuye umuntu umwe, abandi babiri polisi bafite, mu gihe abandi batatu bo bihishe mu bihuru, ariko ubuyobozi buri bujye kubafata aho bari. Uruvuzangoma Senkade ni umuyobozi wa sosiyete sivile mu Minembwe, asanga ubu butumwa bukangurira abaturage kwanga no kwica bamwe mu baturage bitewe n'ishusho zabo aribwo ntandaro zo guhigwa kwa bariya bantu bari Kalima. Biraterwa n'ubutumwa bugenda buca ku mamediya hirya no. hino mu gihugu cyacu, guhamagarira abantu kwica Abanyamurenge cyangwa se n'abandi bose basa nabo muri iki gihugu. Niyo mpamvu zagize zafashe iriya ntera. Ariko izi discours ntabwo zitangiye none, twatangiye kuzamagana kuva mbere. Hari abantu benshi muri Congo, haba hano mu ntara yacu ya Sud Kivu, haba mu zindi ntara, kugeza n'i Kinshasa, abanyapolitiki bamwe bakabivuga, ntibakurikiranwe, ntibahanwe. None zatangiye gutanga umusaruro bashakaga, abantu batangiye kwicwa. Uyu muntu yishwe n'abaturage mu gihe kuri uyu wa gatanu Inama Nkuru y'Umutekano isohora itangazo ritegeka ko hafatwa ingamba zo gukumira ibikorwa by'ivangura no guhigwa kwa bamwe mu baturage. Vedaste Ngabo, Ijwi rya Amerika, Uvira. Tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatandatu ni umunsi mpuzamahanga wahariwe impunzi. Uyu munsi usanze mu Rwanda hari impunzi zatangiye kwihangira imirimo mu bikorwa bitandukanye. Leta y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bita ku mpunzi bavuga ko iyi gahunda igamije kuburira impunzi ko zishobora kwibeshaho igihe imfashanyo bahabwa yaba ihagaze. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eric Bagira Ubusa yasuye inkambi ya Mugombwa icumbikiye impunzi z'Abanyekongo, iherereye mu majyepfo y'u Rwanda. Yari yabyaye 14. Kubera uburemere yari ifite, yarabibwiye ntibanza hasigaye ibwana 8. Iyi ngiyi ntawari kuguhana 400 ngo uzayimuhereze. Yari Turi Mugombwa mu karere ka Gisagara mu majyepfo y'u Rwanda. Umwe mu baturage yerereka Ijwi rya Amerika imishinga y'ubworozi Abanyarwanda bahuriyeho n'impunzi z'Abanyekongo zo mu nkambi ya Mugombwa. Ni mu mugambi wo gushishikariza impunzi ko zishobora kwibeshaho igihe inkunga zaramuka zihagaze. Bwana Faustin Ruhumuriza w'imyaka 59 ni impunzi y'Umunyekongo, amaze imyaka 8 mu nkambi ya Mugombwa. Ni umwe mu miryango 300 y'impunzi yorojwe ingurube n'inkoko. Aravuga uko byabafashije. Ibikorwa nk'ibi ngibi ku mpunzi hari ico navuga byatumariye. Iyo twabaga turi mu nkambi byasaga naho turi caserne, dufunze n'iki. Ariko uyu mushinga ukimara kuduhuza n'abo hanze, wasanga mbere tukigera hano, wagera hanze ukabona mbese barakwikanze, natwe twabona ugasanga ubwumvikane ari buke. Ariko aho bamaze kuduhuriza hamwe, ni ukuri inyungu ya mbere yabayemo twavuye mu bwigunge, inyungu ya kabiri dufitemo inshuti. Madame Rurase Mukamuvugwa ni Umunyarwandakazi wororanye n'impunzi. Nawe avuga ko hanze yo kororana n'abantu badahuje imico byarushijeho gutsimbataza ubuvandimwe. Kuko n'imirima yo mu rugo turayisangira. Yaje nkamubwira, ndamubwira nti: "Niba ufite udufaranga, ngewe ndakennye, zana nkusaturireho." Arakagura burundu, arako mwatisha, nuko dusangiye. Gusabana turasabana, ni amacuti cyane, ni amacuti. No guturana turaturana. Dusibye nyine kuba duturana ibintu by'amayoga, ariko nyine utuntu turaduhirana. Niba ari icyo murushije ndamushyira, nawe yaba ari icyo andushije akampa. Uretse ubu bworozi bw'ingurube ku Banyarwanda n'impunzi, hari n'ubworozi bw'inkoko. Bwana Butera Munyamariza ni umwe mu bita kuri izo nkoko, ahembwa amafaranga 30,000 ku kwezi. Nawe avuga ko hari icyahindutse mu mibereho. Ubu ndakora, ndahembwa, ariko udufaranga mbona tw'umushahara turanyunganira, kandi n'umwana yakenera igi akarirya, kandi ubu agafuka k'umuceri kageze kuri 27. Urumva rero biratandukanye. Ubu mba nicaye hariya izuba rinyica, ariko ubu ngubu biranyunganira. Abanyarwanda n'impunzi kandi banahuzwa n'ibikorwa by'ubuhinzi mu gishanga cya hegitari zisaga 60. Ku isonga abatuye Gisagara bavuga ko byabanje kubagora kwiyumvisha ko basaranganya ubutaka n'abanyamahanga, ariko mu magambo ye Mukamuvugwa avuga ko bahuriye ku mateka y'ubuhunzi. Ariko noneho natwe tukongera tukibaza, tukavuga tutese ko natwe ubwo buzima twabuciyemo, twahunze, ubu ngubu noneho abavandimwe tubanye byaba ari bibi? Turemera imirima yacu barayisatagura, undi rero nyine buri muntu agafata akarima kamwe, akandi akagaha bagenzi be. Leta y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa mu kwita ku mpunzi ivuga ko bahisemo guhuriza hamwe Abanyarwanda n'impunzi mu bikorwa byo kwiteza imbere, mu mugambi wo gushimangira ihame ko nta gikorwa impunzi zihejwemo. By'umwihariko ariko ni no kuzigisha kwihangira imirimo mu gihe inkunga bazigenera zatangiye kugabanuka. Bwana Kive Karayenzi, umuyobozi w'inkambi ya Mugombwa, niko yabwiye Ijwi rya Amerika. Kumva ngo umuntu wabonaga amafaranga atakoreye, atazi n'aho aturutse, kumva ngo ayo mafaranga yavuyeho, mbere na mbere ni ikintu kirwanyije kucyumva. Ariko nanone iyo byagenze gutyo nta n'ukundi byagenda. Ariko nyine nk'uko twabivuze, dutangira kubibigisha hakiri kare kugira ngo babumve yuko bishoboka, barabyumva, nubwo nyine kubyakira biba bikomeye. Ariko nyine nk'uko nababwiye, ni ukutangira kugira ngo bahindure mindset, bumve yuko n'ibyo babonye batabikoresha ngo birangire, kugira ngo bajye batekereza no kwizigama, ku buryo haramutse hagize igihinduka. Bitabahungabanya cyane. Icyakora imibare y'impunzi ziri mu bikorwa byo kwiteza imbere biboneka ko ikiri iyanga. Abari mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi barasagaho gato 300 mu 11,000 by'impunzi, bagasanga bose babonye iyo mishinga byarushaho kubafasha. Navuga rero ngo habaye ubuvugizi muri HCR no mu yindi mishinga nka IKEA, kuko ariyo yadufashije ibingibi, n'abandi bagakwirwa, ubuvugizi muri leta, hakaboneka ibindi bishanga n'abandi bakabona aho bahinga, byaba byiza cyane kurusha guhora umuntu asabiriza, niko navuga. Uko ziri kumufasha, nagasabye kugira ngo n'izindi mpunzi zisigariye aho zitagira ikizifasha bakabonye nabo nk'ubu bworozi, nabo zikabafasha, bakajya bagira ibintu bibunganira. Umuyobozi w'inkambi ya Mugombwa avuga ko bari guteganya kwagura indi mishinga ku buryo bishoboka ko impunzi zose zizayibonamo. Gutegura no guhanga imishinga ni kimwe, kugirambana nacyo ni ikindi. Karayenza akizeza uburambe bwayo. Ni uguhozaho kandi ni ugufata neza ibihari kugira ngo ejo bitazapfa ubusa. Ubwo ni ugukurikirana, dukora monitoring ya buri kwezi dufatanyije na HCR, tugakora inama nabo kenshi gashoboka kugira ngo turebe sustainability y'izo projet dufite, ndetse na challenges zihari ku buryo zakemuka. Iyo uganiriye na bamwe mu batangiye guhanga imirimo mu mpunzi z'Abanyekongo ku cyo batekereza ku gihugu cyabo bahunze, hari abasa n'abataye icyizere cyo kuzatahuka, bakavuga ko binabaye ngombwa bakwaka ubwenegihugu mu gihugu kibacumbikiye. Faustin Ruhumuriza ari muri abo. Batwaraje nubwo twakomeje gutega amashi tuvuga ngo dufashwe, ariko uyu munsi wa none iyi mishinga iratwereka ko byanze bikunze tugomba kugira dute? Gukura amaboko mu mifuka tugakora. Tubonye uko baduha ubwenegihugu, twakomeza rwose tukibera mu gihugu, nuko ntidukomeze kwitwa impunzi. Iyi nkambi ya Mugombwa igiye kumara imyaka 8 ishinzwe, icumbikiye impunzi z'Abanyekongo zisagaho 11,000 bavuye mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu miryango 1427 ihuriye mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, imiryango 300 igizwe n'impunzi. Ni mu gihe impunzi igenerwa amafaranga 7600 y'amanyarwanda yo kuyitunga buri kwezi. Ah, bagira ubusa. Ijwi rya Amerika, igisagara mu majyepfo y'u Rwanda. Urandeberara igira hirya, ariko mada herego wakwiriye ahantu hose winyegera, ariko abanyabugongera ntabwo njya mbizera, muri abanyamitwe guseka se. Ngo jewe ndi uw'ibihugu? Yego rata, uri umunyarusangekazi kuko nibo bagenda bimyozora nk'inka zabo. Uzi ko nabonaga uri umunyabugo neza neza? Dore wambaye nkabo, uravuga nabi ururimi rw'iwacu. Ariko abirasi bimuhumuruka mana shofe, wenda abona ashaka uri iwacu rusange, uradutwara neza kandi ndakwizeye. Mie kwetu ni bugo. Reka da. Ndiyo, bugo. Ngo iki? Ni ukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya ku wundi? Yabababababa, yewe shafe, twigendere. Kombo Tagisi yaje. Kombo Tagisi ni ikiganiro gishya kuri Radiyo Ijwi rya Amerika. Muze dutembere mu karere k'ibiyaga bigari na Kombo Tagisi. Iyi tagisi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihingo yose kandi bafise byinshi bibatandukanye? Mu maneno ya kuchekesha, Kombo Taxi inatuonyesha ya kwamba batu wa kutoka mbalimbali na watu wa makabila mbalimbali wanaweza kuishi kwa amani. Kombo Tagisi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na La Benevolencia Groya. Mukomeje kumva Radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC. Tugiye mu makuru y'imikino, tuyahereye mu Rwanda, aho umukino w'intoki wa volleyball, ikipe ya Gisagara Volleyball Club ariyo yatwaye igikombe mu irushanwa ryo kwibuka umutoza Alphonse Rutsindura. Mugenzi wacu Jean Claude Munyandinda. Mu mukino wa nyuma w'amacuma acanye wabaye ejo ku cyumweru, ikipe ya REG Volleyball Club niyo yabonye iseti ya mbere ku manota 25-21 ya Gisagara Volleyball Club. Mu iseti ya kabiri, Gisagara Volleyball Club yahise ikanguka, maze umutoza Fidel Nyirimana n'abasore be b'inkwakuzi barimo Samuel Niyo Gisubizo, Jibril Adama na Akumuntu Kavaro bayitsinda bafite amanota 25-15 ya REG Volleyball Club. Ibintu byasubiye ibubisi, amakipe yombi akomeza kugundagurana, anganya amaseti 2-2, hanyuma hitabazwa iseti ya gatanu ya kamarampaka. Iyi seti ya Seoul. Yasekeye ikipe ya Gisagara Volleyball Club kuko yayitsinze ku manota 15-13 ya REG Volleyball Club. Gisagara ihita yegukana igikombe cya Memorial Rutsindura. Mu cyiciro cy'amakipe y'abakobwa, igikombe cyatwawe n'ikipe ya United Family Volleyball Club itsinze APR Volleyball Club amaseti 3-1. Alphonse Rutsindura, wibukwa buri mwaka muri irushanwa rya volleyball ryamwitiriwe, yahitanywe na jenoside yakorewe Abatutsi muri 94. Yabaye umutoza ukomeye mu ikipe ya Seminari Ntoya Virgo Fidelis yo ku Karubanda i Butare, ndetse yanatoje ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagore. Umwe mu bo yigeze gutoza aratubwira bimwe mu byamuranze. Yitwa Kubwimana Gertrude, nkora muri federasiyo ya volleyball. Alphonse Rutsindura yadutoje kera tukiri abana, twigaga muri segonderi. Icyo gihe nigaga i Remera Rukoma, adutoza hari mu mwaka w'1990. Ndumva yararangije kudutoza nko muri 92 na 3. Ubwo naje mu ikipe y'igihugu nkomotse mu ikipe y'ishuri yitwaga i Remera Rukoma. Nyuma yaho niho nakomeje, nakinnye muri Lilione. Icyo gihe nabwo Rutsindura nabwo yajyaga adutoza, ariko akadutoza mu ikipe y'igihugu. Ikintu namwibukiraho ni uko yari umuhanga, yari azi gutoza, kandi noneho yaratwihanganiraga. Ni umuntu wihanganiraga buri wese, akakwitegereza, akareba ahantu umuntu afite intege nkeya, aho ngaho akaba ariho ashyira ingufu. Ikindi ni uko iyo twabaga turi nko mu mukino, dukina n'ikipe twabaga duhanganye, bakadutsinda nk'iseti ya mbere, yararebaga akabona ikibura, ako kanya agahindura, ku buryo imikino yakurikiragaho nayo twayitsindaga. Tunyarukiye mu mukino w'intoki wa basketball, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikomeje kwitegura icyiciro cya kabiri cy'imikino yo mu matsinda mu rugendo rwo guhatanira itike yo kuzajya mu gikombe cy'isi umwaka utaha. Ikipe y'umutoza Cheikh Sarr wungirijwe na Charles Mushumba igiye kwerekeza i Cairo mu Misiri, aho izamara icyumweru mu mwiherero, ikazanaboneraho gukina imikino ya gicuti. Muri iyo mikino yo kwipima, ikipe y'u Rwanda izahura na Misiri, Yorodaniya na Uganda. Imikino y'icyiciro cya mbere mu itsinda rya kabiri u Rwanda ruherereyemo yabereye i Dakar muri Senegal mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka. Icyo gihe ikipe y'u Rwanda yarangije iri ku mwanya wa kane ari nawo wa nyuma, inyuma ya Sudani y'Epfo, Tunisia na Kameruni. Imikino y'icyiciro cya kabiri izabera mu Rwanda mu mpera z'icyumweru gitaha, kuva ku itariki ya 1 kugeza ku itariki ya 3 y'ukwezi gutaha kwa karindwi. Igikombe cy'isi cy'umukino wa basketball kizakinirwa mu bihugu bitatu, ari byo Indonesia, Ubuyapani na Philippine. Dusoreze mu mupira w'amaguru, aho ikipe imwe mu makipe abiri agomba kuzamuka mu cyiciro cya mbere yamaze kumenyekana. Iyo kipe ni Sunrise y'akarere ka Nyagatare, yabigezeho ejo bundi kuwa gatandatu, imaze gusezerera ikipe ya Vision FC muri 1/2 kirangiza muri shampiyona y'icyiciro cya kabiri. Ni mu mukino wo kwishyura wabereye kuri Stade de l'Amitié ku Mumena, warangiye amakipe anganya igitego 1-1. Mu mukino ubanza wari wabereye kuri Stade Golgotha i Nyagatare, Sunrise yari yatsinze Vision FC ibitego 3-0. Indi kipe ya kabiri izazamukana na Sunrise mu cyiciro cya mbere izamenyekana mu mpera z'iki cyumweru, nyuma y'imikino ibiri izahuza ikipe ya Interforce na Rwamagana City. Amakipe abiri azamanuka mu cyiciro cya kabiri avuye mu cya mbere nayo yamaze kumenyekana. Ayo ni Gicumbi FC y'akarere ka Gicumbi na Etoile de l'Est y'akarere ka Ngoma. Yari Claude Munyandinda i Kigali. Kuri iki cyumweru aribwo irushanwa ry'Uburundi rya basketball ryarangije igice cya mbere, ikipe y'Urunani yarangije ku mwanya wa mbere, hahita hakurikira irushanwa ry'Uburundi mu cyiciro cy'abagore, amakipe arindwi akaba ari yagiye guhatana. Desire Hatungimana. Ico gice ca mbere cyasozewe n'urukino rw'ikirarane rwahuje kuri no w'Imana Urunani na New Star. Umugwi Urunani niwo watahukanye intsinzi ku manota 79-56. Berry Hervé Dushima arongoye amahiganwa mu ishirahamwe rya basketball mu Burundi amenyesha ko ico gice ca mbere c'ihiganwa cagenze neza, naho hari vyabagoye bagiye kuzokosora mu nkino zo gusubiriza. Aratubwira bimwe muri vyo. Ubwa mbere na mbere, ikijyanye na gestion y'umwanya, aho rimwe na rimwe twagiye turatangura ama match igihe yategerezwa gutangurira ko carenganye, ari naho mbere rimwe n'irindi uca usanga haza n'ibi by'inkino z'ibirarane. Ikindi cyatugoye ari ukumvisha imigwi yuko tugeze mu rundi rugero rwa basketball, aho bategerezwa kubahiriza amategeko yose, na cyane cyane iby'inyambaro n'amasaha. Muri ico gice ca mbere rero c'ihiganwa, Urunani rwabaye urwa mbere. Mu kibanza ca kabiri hari Jimkana, umugwi wa gatatu ni Remesha, Reziponi ya kane, New Star ya gatanu, Dinamo iza mu kibanza ca gatandatu, Tigre mu kibanza c'indwi. Mu kibanza c'umunani hari Eagles, Aigle Noir ni y'icenda, nayo Brothers Team iri mu kibanza ca 10, ari naco ca nyuma. Kuri uno w'Imana kandi niho hatangura ihiganwa ry'Uburundi bwose mu gisata c'abigeme. Beri Hervé Dushime aratubwira uko iryo higanwa ritunganijwe n'imigwi irigize. Championnat national y'abapfasoni irimwo imigwi indwi, itanu yo mu gisagara ca Bujumbura, umugwi umwe w'Igitega n'umugwi umwe w'Ingozi. Iyo migwi ikaba yose izohura ikoraneko muri phase aller no muri phase retour. Iganwa rikaba ritegekanijwe kuzorangirana n'intango z'ukwezi k'umunani, kugira ngo umugwi uzoba wabaye uwa mbere uce witegura kuzoserukira Uburundi mu higanwa rya zone 5 mu gihugu ca Tanzania mu kwezi kw'icenda. Mu nkino nazo zo kwinonora imitsi, abanonotsi b'Uburundi bamaze iminsi mu mahiganwa yo kurondera abanonotsi bazoserukira Uburundi mu mahiganwa mpuzamakungu. Dieudonné Kwizera arongoye ishirahamwe ryo kwinonora imitsi mu Burundi amenyesha ko ayo mahiganwa azofasha abana b'Uburundi bariko bitwara neza. Icyiza cy'aya mahiganwa ni ukurondera abantu bashobora kuzodusubirira, bazoserukira Uburundi mu makungu, haba mu mahiganwa ahuza ibihugu vyo muri Afurika, haba mu mahiganwa ahuza ibihugu vyose bimwe bisa Championnat du monde canke muri Jeux Olympiques. Umunonotsi yagiye muri Championnat du monde canke muri Championnat d'Afrique, nivyo ariserukira, mugabo baserukiye igihugu c'amavukiro yiwe. Uburundi bwama buriko buraronka ibibanza vy'iteka mu mahiganwa benayo ya athlétisme. Kwizera akaba amenyesha ko abanonotsi b'Uburundi biteguriye kwitabira ihiganwa ry'isi yose ryo kwinonora imitsi rizobera mu gisagara ca Oregon muri Leta Zunze za Amerika kuva igenekezo ya 15 kugeza irya 24 ukwezi kw'indwi uno mwaka. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi rya Amerika. Inshuti mukomeje kudutega amatwi, amakuru twabagezagaho muri iki gitondo n'aha tuyasoreje. Ndabashimiye mwe mwese mwabanye natwe, mbararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro hano ku Ijwi rya Amerika. Jye mwumva kuri mikoro ndi Jeffrey Mutagoma. Amahoro n'amahirwe kuri mwese.